Ndagatsindiye man. Ndabona ari n'aka Airtel machine, ntabwo turi buburamo 25 turi buryemo. Ihene zanjye barazijyanye. Yewe yewe, mama batagiriye. Umwana, telefone yanjye yarimenetse ndetse ndekwe ko mbona ingendo. Ihene zanjye ariko barazijyanye. Ya ase, wabanje ugatuza, ninjye uzijyanye ko mbona umwana. Mbese bite ba bro? Ahantu nabonye umuzigo se twakwikozanya. Ngo ni hese nguconeshe man? Ahantu nyine mu kuntu nyine duciyemo hano. Tugakata kwa Cyemberesi. Ese Man. yaciye yacu ntawe washonese basi? Sha yagiye, nasize irimo irashona ku gatari. Ibyo se mbashona nyine ukuntu nese ubwo saba yambyigije se? Ama bro, nanjye yanyimyeho na gato man. Ibyo njya mvuga wajya se ukahima. Wave ngo none se ni hehe? Ubu nyine nibera hariya nyine. Ndakubaza aho turi buku. Bimeze bite shoti umakurikira gute? Ah, bimeze bite kintu Ndababona. Yes, gahunda ni gute? Gahunda ni shoti. How many times will they tell you before you know that Nigeria is Kuducakira. Harimo imfungo se? Eh, harimo imfungo. Basi. Nyine nabonye iguze 40,000 mwana. Ni agafuragisi. Ubwo se asa n'ukwihutishwa na byinshi, umva ukuntu ibintu bimeze. Hari n'undi mubro waciyeho nyine ukuntu mu kanya afite smart y'isinigisi, kandi urabizi ko kubi iki gihe wakira. Nizere ko Nanjye yayibitse. nabonye ufite agakobwa. Yayibitse, umva nyine. Ni n'umusista, si umubro bro. Ah, wakira ahubwo. Ubu ngubu nubwo yavuga umuntu yamukomata yamuri. Ese noneho uparitse ukuntu nyine mpita nikatisha mu kuntu. Nope. Mpita ndeba. None se man? Atanze hariya mureba. Genda, ubwo ngubwo numubona ujye uri wowe uraza gutura. Yasinyari se n'uyizi imana. Umva se. Ndabizi. Akamogi kari hese. Ibigori. Ndanywaho man. Ariko se tujye tubanza. Ubwo rero araza aratubwira nabi. I don't want peace. I want problems always. Wowe se? Ni meza. Iyi twagiyeyo byagenze neza pe. Nawe naramubonye. No. Umva se maji, ndagatsindiye man. Ndabona ari n'aka Airtel machine, ntabwo turi buburamo 25 turi buryemo. You think say they wise? Ni ukuri basange he? Woman. Hahandi sawa nyine. Yewe yewe, mama batagiriye. Umwana, telefone yanjye yarimenetse ndetse ndekwe ko mbona ingendo. Ihene zanjye ariko barazijyanye. Ya ase, wabanje ugatuza, ninjye uzijyanye ko mbona umwana. Oya, ntabwo ari wowe. Mbwira ukuntu bimeze. Imva ihene zanjye, ngeze mu gipangu nsanga bazijyanye, Barazijyanye? Barazibye. Ese ko wagira ngo wari umwirukanse wirukankanye Ntabwo hariya? Umuntu urikora ukirukanka utabonye umuntu ufite ihene, wewe mbwira ati mbwira. Urumva ndi bugume mu rugo kandi ihene zanjye bazijyanye? Ngo ihene rwose urirukankana umuntu utareba? Weho mbwira, ese wazibuze sanga imitima amagara abantu? Ntabwo mbizi, nanjye ngezemo nsanga ihene ntazihari. Rero akabwe wa mugabo we. Umva, icyo kibazo cyabaye ikibazo, si wowe wenyine ugeze hano, ahubwo reka dukomandinge abantu benshi bahite batubwira n'abandi wowe. Njye ngiye kubibwira mudugudu kuko ntabwo nakicarana ikibazo amatungo yanjye nyabuze. Reka nkubwire rero wa mugabo we, nukomeza gutera induru bari bukwita umujura ari wowe. Umuntu ku manywa arikora agatora, nta n'undi muturanyi wabwiye. Wowe hicara, wowe tubanze tubiganireho, wowe uragira wowe. Reka nkubwire wa mugabo we, uzi ikintu tugiye gukora? Basi nta muntu mu gace kanyu mukeka w'ikirara nangwa nta tsinda ry'ibirara uzi? Ntabyo nzi rwose. Oya. Ntabwo nanjye nakubwira Wowe ngo mbwira n'umwe, wowe mbaza umbwire umwe, wenda tubande guhiga abandi bose. Ndumva nta muntu nzi rwose wabanye ibihene, gusa nuko ndahageze nsanga zagiye ntazihari. Aseka nkubwe wa mugabo we, izo hene kandi umuntu uzijyana n'umwe. Reka nze nkwereke akantu tugiye gukora. Wowe va tugende nkwereke. Umudugudu wa Kiniga buranyuma, muze mujye mu nama kuko inama imeze nabi, abandi bashyitseho bayitabiriye nka bya byihebe bisanzwe bitajyayo. Nibibanguke tugere, nitubifate turabiha ba nyina. Mubanguke rwose aho muri mushyikeyo, mushyikeyo, ndafatira mu nzira ndamuha nyina. Ababizi turabaha nyina. Umuntu utajya mu nama, mujye mu nama, mujye mu nama. Umudugudu wa Kiniga buranyuma, mujye mu nama yabayemo kubera hariya. Umeze gute se? Umeze gute? Byakaze mwana. Byakaze. Kubera ko muba mwatinze. Twagira ngo abaginga baritonda. Ntukatinde umuhuza wowe mu nama wowe uratinda. Ntabwo ndi umujura, mbabarira cyane. Wa mujura ashize. Batangiye no kugucotagura, urabibona? Urakubita ikiraro. Njyewe ibintu maje kubona, nitudatora undi mudugudu, njyewe iyi ndahita nsezerera uyu mudugudu wacu. Na motori. Ese ni Ariko ntabwo Telefone yanjye. Umuntu atumiza inama saa 8. Ni gute? Cyane wowe wabyigiye. Nta mudugudu w'iki. Ni gute umuntu Uceceke. Bimeze bite? Tumeze nk'uko tureba, urabona twirije hano, ubu nta mirimo dufite yo gukora. Kandi ubu wasanga ari wowe uri buze mu bantu bafite ibyaha. Ahubwo se gusa nkabo. Oya, nanjye akagore niko kazi. Ngaho. Cyangwa niwe wanyibye yahene se? Ngaho muceceke dore. Muceceke, muceceke. Urabona nsa nk'abajura? Ntabwo twavuga iryo jambo ryawe twumve. Ikibazo, niba tubana n'abantu, niba tubana n'inyamaswa, ni gute umuntu atera induru akaba n'umuntu umwe amwikiriza? Uza urambwira ngo do uyu mugabo ureba, urabizi, umugore yaramutaye, abana baramuka, asigaye iwe wenyine. Nawe urambwira yabuze ihene 8. Nawe ibaze ngawe, ubwo si umugabo mwamufashe iki mumutwara se? Kandi nta wundi waturutse hano i Garatwika. Uyu gisambo bigaragara kiri muri twebwe, njye nawe. Kiri muri mwebwe. Kiri muri twebwe, kiri muri twebwe. Bwira ndarara. N'ubundi. Mwiriwe mutese? Ubu ngubu baratuzengereje. Mutugu, umeze ute sha? Meze neza. Ariko usigaye warabuze muri ibi. Aya ahubwo wasanga ari mwe muri buzemo. Warimo kwitera urutoki wowe ngo Ako kuki njyewe mutari Urimo uradutunga urutoki rumwe. Ikibazo cyacu, reba, njye mbere yuko mukora iki kibazo mudakemuye iki kibazo, ihene 8 zose, Nawe wiherere. ihene 8 zose, inama yaremuwe. Nawe. Inama yaremuwe. None ni gute mwa bantu nababwiye ati uyu mugabo murabizi, umugore we ntiyamucitse. Ariko mwavanye akavuyo ahora. Umugore Iyi ngiyi yaramucitse. yari inama. Ubwo se ubwo reka nkubaze, umuntu utabasha gutunga umugore ubwo yatunga izo hene? Ase wa mugabo, wenda ni n'umugore wazitwaye, utagiye kurebera kuri uwo mugore. Ariko abagore bawe Usanga ari we. Uzi ukuntu amutinya se? Ntabwo yamugera imbere. Waceceke gasha. Mvuye mu kazi nsanga ihene zanjye zagiye. Cyangwa sha wagiye kuzirajya rero, wanyweye itabi se? Ntabwo. Uko ubizi, njye njya nywa itabi? Aya abantu bo Mu muri bantu iki gihe banywa itabi basigaye mu biraro utunze mu mudugudu wawe na za mayibobo unzi. Mudogo. Ngaho reka twumve ikintu by'indwara. Ariko mwaje Ni igare. mwarenganije, n'ubu njyewe sinjya niba. Ariko se yewe ni ntiyakuvuga. Ubu iki si cyo kijura cya mbere? Mubareke, mubareke, turaza Uyu kubabwira. muntu utangiye Turanabavumbura, turabavumbura. Ubundi mwaretse gitifu arahari, arahari. Ni gute mu Ijambo ngiye kubona. Murakoze cyane. Ikibazo cyanjye. Ni ukuvuga ngo hano twatumije inama kubera ko muri uyu mudugudu harimo ikibazo cy'ubujura gikabije. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze abantu batwiba murabazi. Nanjye rega baranyiba, ntabwo ari mwe gusa. Uzi ukuntu tuba twaragowe ariko. Umugabo umeze utyo se? Yego ko mana, baratwiba mana. Udararira ku bugari n'amazi, wowe ukararira ku muceri ngo barakwiba. Ubwo se ubwo bakwiba? Mbese giti urabona yari amadeshi. Ubu nambaye gutya ariko Ubwo aragira ngo sinari nambaye izi Icyo imyenda. nicyo kigaragaza uburara, giti. Nabyo biragaragara. Baravuga ati umugabo mbwa aseka imbohe. Akantu k'akagore kangize telefone kandi karimo. Ako kagore turagashaka rero. Telefone ntabwo- Turagashaka niziragiye imana. Ari tundi yayigutwaye mu buhe buryo rero? Nari ndi kuyivugiraho. Umuntu mwavuganaga uramuzi? Ijya kure n'igihe twavuganaga. Mudugudu. Uyu nguyu rero barahise bamukupa, yahise atekereza ko habaye Ngaho hari habaye ikihe kibazo? Ari cyo nshaka. Umuntu ari kubahamagara. Yabaye kwa Reka nkubwire rero. Dore isi mise gikoko. Musibe ejo nari ndi muri Amerika, naje uyu munsi. Tujye ku kibuga cy'indege urebe ejo niba barambwira. Aho siko wagira ngo twese batwibiye umunsi umwe. Namwe ni kuwa kabiri babibye. Ahubwo nanjye banyibye. Ejo. Ejo. Ejo nibwo nageze mu rugo nsanga ihene zanjye 8 zose zagiye. Umuntu nyamara ni umwe mw'abantu. Ese n'amahene basigaye bayibara. Muceceke. Muceceke. Nta bintu muri kumva. Mwitonde. Ijambo Nta kintu bavuze muri kumva. barisubiramo. Ibintu bari kongora ngenda ihene wabonye ihene y'umweru. Ahubwo muceceke. Ari kumva ihene iri guhebeba. I don't want peace. I want problems always. Uriba wowe. Ngo mujye murebe. Tujye tureba. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not? I don't want peace. I want problems Woroye ihene always. ndabizi neza. Izi hene ni izanjye. Izi hene ni izanjye 8 izindi wazishyize. Mwumva ariko mbabwire. Oya, iki tutubwira iki? Iyi reba ihene. Si y'uwo mugabo wa mugabo. Izi hene ebyiri zose. Izi ngizi do. None se wa mugabo Izindi bari Nkawe uba wiba. Ako isi yayo ni yawe wese. Nkawe iyanjye iyi. Ni yawe. Ni yawe. Iyi hene ni iyo ndayizi. Ahubwo Akana kayo kari hehe? si twe twazibahaye we. Twari tubiri. Akandi kari hehe? Ihene 6. Ihene 6. 6 zose. Kugira ukuri mudugudu. Tubwize ukuri pe nawe njya Nawe uragukora. Nanjye nagiye nsanga ziri kuri uno mugabo. Uyu nguyu. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See, see. Wumvise icyo gitafari bareke Ihene ziri he? Narazigurishije. Barazigurishije. Barazigurishije. Narazigurishije. Ugurisha umutungo wa sose. Ibyo bintu wihaye wowe reka Nibyo ariko nta. Mubanze mwumve mubanze mwumve ariko nubwo murimo murankubita gutya harimo abandi n'uyu arimo n'uyu arimo dore n'iki ngiki. Ibi byose Aba bose nabo bari Arambeshyera gitsinda. Arambeshyera. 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 Nahoze mbakeka ko Nta jambo mufite. Ako noneho akana Ajyana ku sirivupura Mudugu nawe. Mudugu. nta gisambo kivuye cyafashwe. Ntabwo ari wowe wazitiriye, ntabwo ari wowe wazitiriye. N'uyu nguyu, n'uyu nguyu, n'uyu niwe nababonye. Iki ngiki cyari kizisoreye kizi kuzitandukisha hariya. Mwazisize hehe noneho? Nyine kujya ku mbaga ku byagenze. Abakuye njye narazizitiye. Ntabyo ukuntu byagenze waceceka aho ngaho. Zari zanze kugenda. Wapiceceka. Hakorera kanakumira. N'uyu mwana atangiye umwuga w'ubujura. Nari nzi ko nyoboye abaturage bazima none na mudugudu ubayoboye n'umujura. Nawe ndebera. Akanakumira. Basi mumbabarire. Ega fani. Muri mu kazi se? Mujye gufata igisambo hariya mu mudugudu wa Kiniga. Yibye ihene ni mudugudu waho, mumucungire hafata abacika. Munyaruke rwose azengereje abaturage bararenganye rwose.